Cleansa nicyo kintu cya mbere ukeneye niba ufite uruhu rufite ibibazo by'uruhu. Jya wibaza uti bar soap hamwe n'ama Cleansa bitandukaniye. Hari video nigeze gukora babwira ukuntu ama bar soap menshi atari meza kuyakoresha ku ruhu. Twaranabibonye ko ukoresha bar soap mu maso ntabwo uruhu rwawe jya rusa neza, cyane cyane ku bantu bafite uruhu rw'ibiheri. Akenshi iyo akoresha bar soap ibiheri bye biriyongera kubera ko uri kumisha uruhu, kandi uruhu rwumishije rukora andi mavuta yo kuza kwirwanaho. Niba ushaka gukira ibiheri ukenera gukoresha amasabune meza ku ruhu rwawe. Reka turebe ayo masabune ni ayahe, kamaro kayo ni akahe, ni ukubera icyo udakwiye gukoresha ama bar soap. Ibyo byose ni mu kanya, ntucikwe. In a world where beauty's prized, Yakwel is here, we've got the guide. For skin so radiant, pure and bright, we'll be your partner day and night. Bar soap uburyo zikorwamo bazikora muri lye cyangwa caustic soda, rwa mu binyabutabire bituma uruhu rwacu rwuma uba cyane. Mu gihe ano ma Cleansa yo bakoresha ama chemicals adatuma uruhu rwacu pH ihindagurika. Impamvu niba uri kurwanya ibiheri ni ngombwa cyane kwita kuri Cleansa renza ibindi byose ukoresha. Abantu benshi bakunda kugura amavuta, akagura amavuta meza ariko ntiyibuke ko Cleansa burya nayo ari ingenzi. Izi ni zimwe muri Cleansa nziza zizagufasha kurwanya ibibazo by'uruhu birimo ibiheri, amatashe, amavuta kutagufata, uruhu kuma cyane. Cleansa umumaro wazo ni ugusukura uruhu zitarwumishije, bigatuma ibindi ukoresha bitanga umusaruro. Urumva ko nta kintu byaba bimaze niba ukoresha amavuta meza ariko amaro kayo mavuta nikakugereho kubera ko uruhu rwawe ntabwo uri kuruha intungamubiri zikwiye. Yikarabe mu gitondo, uyikarabe na nimugoroba. Niba ufite bya bibazo by'uruhu uzabibona neza ko Cleansa zizabigukuriraho. Amasabune menshi dukoresha usanga pH yayo ari 8, 9, 10. Ugeze no kuyapima uze kureba iyo video uzabibona. Narayapimye, amasabune menshi cyane ari mu Rwanda ntabwo ukwiye kuyakoresha ku ruhu rwo mu maso. Soap bazikaraba ku ruhu tanzwe ku mubiri, naho mu maso ni ngombwa cyane kwita ku isabune yaho. Karaba isabune nziza, karaba isabune itumisha uruhu rwawe, ni nabwo ibiheri byawe bizagenda bikira, uruhu rwawe ruri gusa neza. Niba ushaka uruhu rutariho ibiheri ita cyane ku ma Cleansa. Cleansa uretse kuba zidahindagura pH y'uruhu rwacu, ziba zirimo n'izindi ingredient nziza zoroshya uruhu zituma uruhu rwawe giramo umucyo. Mu gihe ama bar soap ufa gukoresha ama oil cyangwa ama butters ari aho ngaho atuma gusa isabune leta, isabune ikomera, ariko nabwo bita cyane ku gukoresha za ingredient uruhu rwawe rukeneye. Cleansa rero zo bashiramo za ingredient uruhu rwawe rugenda rukenera buri munsi, ingredient ziguha gacyo, ziguha ka glow, ingredient zikuraho ibiheri. Iyi Cleansa iyi ngiyi ya pink ni Cleansa ikoreshwa n'abantu bafite dry skin, naho iyi ngiyi igakoreshwa n'abantu bafite oil skin. Iyi ngiyi ni imwe muri Cleansa dufite ikoreshwa n'abantu benshi cyane ariko mbere yo guhitamo Cleansa banza umenye skin type yawe. Skin type yawe kuyimenya, karaba ku mugoroba ureke uruhu rwawe rwume, tegereze nk'iminota 30 cyangwa isaha, nurangiza urebe ese uruhu rwanjye rwumye cyane, uruhu rwanjye rwakoze amavuta, uruhu rwanjye rwakoze amavuta mu bice bimwe na bimwe. Niba rwakoze amavuta mu bice bimwe na bimwe ubwo ni combination skin. Niba rwakoze amavuta ubwo ufite oil skin. Niba rwumye ubwo ufite dry skin. Urangiza kumenya skin type yawe uze tuguhitiremo Cleansa nziza yakubera. Nimero zacu ni izo ngizo, ubundi ukatwandikira tukakugezaho Cleansa nziza ijyanye n'uruhu rwawe, kandi nyuma y'ukwezi ukaza ukatwandikira ukatubwira uko wayibonye. Abo ngabo bose ni abantu twafashije. Cleansa zacu ni nziza cyane, ni umwimerere, ntabwo zihenze, ziraramba. Imwe igura 24,500. Urumva ko idahenze ugereranyije nuko ushobora kuyikoresha amezi 3, ushobora kuyikoresha amezi 6. Abakenera imwe mu mwaka, abakenera 2 mu mwaka, ntabwo ihenze ugereranyije. Koresha Cleansa mu maso, ureke ibintu by'ama bar soap, reka ibintu byo gukaraba amashawa gel mu maso. Niba isabune ariyo ku mubiri niyo ku mubiri, ntabwo ariyo mu maso. Cleansa nicyo kintu cya mbere ukeneye niba ufite uruhu rufite ibibazo by'uruhu. Skin care ni y'abantu bafite ibibazo by'uruhu. Koresha Cleansa, yiteho, uve ku ma bar soap. Ngiyewe uzazumbwire rwose.